Agace k'uyu munsi k'ikigano cyo kwibuka karavuga uburyo ubwicanyi bwiyongereye muri Kamonyi kuva tariki 14 Gicurasi 94 ubwo Abatutsi benshi bahungiye mu kigo nderabuzima cya Musambira bahizeye ubuhungiro, ariko kuri uwo munsi abagabo n'abasore baje kwicwa. Mu gitondo cyakurikiyeho abicanyi baragarutse bica abagore ndetse n'abana. Naho kuri tariki 15 Gicurasi 94 radio y'Abafaransa ya RFI yahaye ikiganiro interahamwe yitwa Robert Kajuga, maze Robert hakana ubwicanyi bwose bwarimo bukorwa na guverinoma y'abajenosideri. Ibyaranze ikorwa rya jenoside yakorewe Abatutsi ku matariki ya 14 kugeza kuri 19 Gicurasi 1994. Abatutsi bakomeje kwicwa i Musambira no mu Byimana, kandi amahanga akomeza kwanga gutabara Abatutsi bicwaga muri jenoside. Ubwicanyi bwakorewe muri segiteri za Twumba na Cyarwa mu gihe abicanyi babeshyaga ko batanze ihumure. Ku itariki ya 10 kugeza ku ya 18 z'ukwezi kwa Gicurasi 1994 mu cyahoze ari segiteri ya Cyarwa n'iya Twumba, abari bayoboye ubwicanyi batangaje ihumure ko nta mukobwa cyangwa umugore uzongera kwicwa ku musozi, ko ahubwo bava mu bwihisho bakajya mu matongo yabo bakabarindira umutekano aho ni mu karere ka Huye. Umugabo witwaga Ryaragoye Joseph yafashe indangururamajwi azenguruka Cyarwa yose ashishikariza Abatutsi, abagore n'abakobwa kuva mu bwihisho ngo ihumure ryatanzwe na leta. Bwari uburyo bwo kugira ngo babamenye kandi babegeranye. Ryaragoye Joseph yarakatiwe arangiza igihano ubatuye mu karere ka Muhanga yavuye aho avuka, aho yavukaga muri Huye twabivuze. Abatutsi benshi bavuye mu bwihisho icyo gihe bajya mu matongo yabo hose muri zo segiteri zombi za Cyarwa na Tumba hari mu mujyi wa Butare mu karere ka Huye. Mu muryango w'abaturukaga kwa Bizimana Frederico abari barukotse bajya mu itongo nk'abandi. Babishe buri munsi mu gihe cy'iminsi nk'itanu, bazaga kureba ko ntawavuyemo ngo acike bakababara. Wajyaga kubareba buri gitondo n'uwitwa Minani Theoneste. Ku itariki ya 14 z'ukwa gatanu 1994 mu rukerera nibwo hishwe Mukacyaka Saverina n'abana b'abakobwa yarasigaranye. Abasore barabamumazeho aribo Uwiragiye Gaudioza Jori, Kankindi Saint-Froze, Musabwa Soni na Nyiramirimo Suzanne wari ushaje. Hari na hari na Nyirahabimana Teresa n'abana be babiri Gratia Mukantwari na Kayisire. Hari kandi Nyirabukanga Gayoranda. Babakuye mu rugo aho bari mu matongo babaruha mu cyobo ku rugo rw'umuturanyi babeshywe ihumure ngo nta mugore cyangwa umukobwa uzongera kwicwa. Babicishije za ntampongano y'umwanzi, amacumu n'izindi ntwaro gakondo byinshi byari muri icyo cyobo mu gihe imibiri yabo yakurwagamo ngo ishyingurwe mu cyubahiro. Abandi bishwe muri icyo gihe bisi humure bari mu bwihisho muri segiteri ya Cyarwa ahantu hatandukanye ni twagira umukiza Evariste, umugore wa Gasana witwaga Victoria, Mukankusi Kagongo, Nyirakambi Gashyamaria, Nyirakabego Madelena, Kabarisa bene Mpinga Saverina, Gagari wa Burara Martin, abana batatu Banirora Vincent, Kanimba Inyasi, umugore wa Mitobotobo witwaga Francine n'abana be babiri n'abandi. Uwitwa Nyambere Jean Bosco yumvise bishwe yari yarihishe yumva ntawasigaye nawe yicirwa itumba. Abagize uruhare mu kubica ni Minani Theoneste na Ruzagiriza Teresori barabaturanyi babo, ubakatuwe n'inkiko Gacaca barangiza ibihano ubu barafunguwe. Abandi ni Sehene Patrice waturutse ubutabera akaba mu Burundi. Ku musozi wose kuri iyo tariki hishwe abagore n'abakobwa benshi bakajugunywa mu byobo rusange bitewe naho babiciye cyangwa bakabashyira mu myobo yari mu ngo zitandukanye. Hari n'abagabo bagiye bavumbura muri aya matariki bakabica. Umusore wari umwarimu witwaga Mugemana Jean Pomusen wiciwe ku Kakarehe. Cyarwa yarituwe n'abarundi benshi bisha Abatutsi ariko baratoroka bigira iwabo. Ihumure ni kimwe mu byakoreshejwe bakukumba Abatutsi bari basigaye. Iyo bataza n'icyo kinyoma hari kurokoka benshi, kuko abenshi bari basumbirijwe n'inkotanyi zarwanaga zinarukora Abatutsi zisanze. Abatutsi biciwe ku kigo nderabuzima cya Musambira no kuri paruwasi ya Musambira mu karere ka Kamonyi kuri iyo tariki ya 14 z'ukwa gatanu 1994 binakomeza hagati y'itariki ya 18 kugeza kuri 20 z'ukwa kane 1994. Ku itariki ya 14 z'ukwa gatanu 1994 nibwo ubwicanyi bwongeye gukaza umurego. Bamwe mu bari barokotse ubwicanyi bwaberaga hirya no hino muri komine ya Musambira mu karere ka Muhanga
bahungiye kuri centre de sante ya Musambira no ku biro bya komine Musambira byegeranye. Kugira ngo bongere bahuze Abatutsi, ubutegetsi bwababwiraga ko bajya aho kuri komine no ku kigo nderabuzima kugira ngo bazahabarindire, ariko bababeshyaga ndetse bakanababeshya ko bazabubakira amacumbi kuko amazu yabo yari yarasenywe. Ku itariki 14 z'ukwa gatanu 1994 haje igitero kigota ikigo nderabuzima. Uwo munsi bica igitsina gabo cyose, abagore barabareka. Imirambo yabaye myinshi igera aharimeraga isoko ry'ihene n'iry'inka. Barangije bategeka abagore Abatutsi kazi guterura ya mirambo kandi myinshi yari abagabo babo. Abagore banze kuyiterura, abicanyi batangira kubakubita bituma batangira gukurura ya mirambo bayijyana mu byobo byashyirwagamo imyanda y'ibagiro ndetse no mu byobo ikigo nderabuzima cyashyiragamo imyanda. Ku itariki 15 z'ukwa gatanu 1994 abicanyi bazanye igitero cy'abana ngo bajye kwica abana b'Abatutsi, kuko ku itariki ya 14 z'ukwa gatanu 1994 hari hishwe abasore n'abagabo gusa, abana n'abagore bari barabasize. Abo bana baje bitwaje imihoro impiri ariko bahagarikiwe n'abantu bakuru. Kuri iyo tariki abana bose bishwe n'abandi bana bagenzi babo, nanone hasigara abagore n'utwana bahetse n'inshuke. Ku itariki ya 16 z'ukwa gatanu 1994 igitero cyaje gutwara abagore bari ku kigo nderabuzima kibashyikiriza abandi bicanyi bari kuri bariyeri ahitwa mu cya kabiri. Abo bicanyi nabo baberekeza ahitwa mu Kagarama hagana ahitwa Inyarubaka. Bahasanze ikindi gitero, bahicira abagore benshi bicishijwe amabuye, babahamba babona n'ibindi bibi. Ubwicanyi bwarakomeje muri ako gace no mu minsi yakurikiyeho. Ku itariki ya 18 z'ukwa gatanu 1994 Abatutsi bari barahungiye kuri paruwasi ya Musambira ya Mutagatifu Kizito barishwe. Abari barahungiye ni Abatutsi baturutse imihanda yose, barimo abari basanzwe batuye muri komine ya Musambira no muri komine zari zituranye na Musambira. Hiyongeraho abari baturutse Runda na Kigali berekezaga i Kabgayi. Bicishije intwaro zitandukanye zirimo imbunda n'intwaro gakondo. Nyuma ya Jenoside imva bari bashyinguyemo yimuriwe mu rwibutso rwa Kibuza. Abingenzi mu bicanyi bayoboye Jenoside ya Musambira naba hari Nyandwi Charles wari burugumestre wa Musambira, Karane Dominico wahoze ari burugumestre wa komine Musambira, Iyakaremye Abdurahamani, Sekaziga Rukunda kuvuga Evariste ry'umugaba Alphonse, Karambizi wari conseiller, Muhozi Jafari, Harimana Yozefu bahimbaga nturo, Frodward wari umupolisi, Randward Vianne hamwe n'izindi ntara hamwe n'abaturage b'abahutu benshi bica abantu. Abatutsi kandi biciwe Inyarubaka ku Gitega mu karere ka Kamonyi. Tariki ya 16 z'ukwa gatanu 1994 abagore bari bakuwe ku kigo nderabuzima cya Musambira bamaze kwicirwa abagabo n'abana bo barabashoreye bari kumwe n'utwana bahetse n'uducutse, babageza ahitwa mu Gitega mu murenge wa Nyarubaka ariko icyo gihe hari muri komine Musambira. Babagejeje aho ngaho bavuga ko nta mwana w'umuhungu ugomba kurenga aho ngaho kubera ko abana b'abahungu bahigwaga cyane. Ababyeyi bamwe bari bagerageje kubambika udukanzu. Muri icyo gitero cyaho mu Gitega hari umugore witwaga Mukangango Lawrence, niwe wakoraga akazi ko kureba niba kana ari agahungu cyangwa agakobwa. Utwana tw'uduhungu twose badushyize mu cyobo tubona, hanyuma bategeka ba nyina gushyiraho itaka. Abagore bamwe barabyanze batangira gukubitwa, abanze babiciye aho, abandi bemera gushyiraho itaka. Amakuru akabavuga ko abo bana bapfuye nabi, bamwe bavuga ko babatokoza, abandi basaba imbabazi ngo ntibazongera kuba Abatutsi, ndetse uko bashyiragaho itaka bamwe barwanaga no kuzamuka ngo bave muri icyo cyobo, ariko bikaba iby'ubusa. Abana bose bahiciwe bakaba ari 78. Kuva aho hantu werekeza ku murenge wa Nyarubaka, abagore n'abakobwa bahaguye ni benshi kuko bakomeza kubashorera babica babashinyagurira kugeza bageza ahitwa Imusumba, noneho bagakubitwa bikomeye cyane. Aho Imusumba bahakubitirwaga iruhande rwabo wari burugumestre wa komine Nyamabuye Ruzigane Emmanuel yaje kuhakoreshereza inama. Bake babashije gusigara bageze Kabgayi, abandi bakomeza kuzerera amashyamba kugeza Jenoside irangiye. Iyo nama yakoreshejwe na Ruzigane Emmanuel yari yo kwihutisha ubwicanyi. Abatutsi kandi biciwe mu ishuri ry'ubuhanga Ecole des Sciences ryo mu Byimana. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, Abatutsi 105 biciwe mu isambu y'ikigo cy'amashuri yisumbuye cya Byimana mu ishyamba. Ikigo giherereye mu cyahoze ari Prefecture ya Gitarama, yahoze ari Komine Mukingi, Segiteri ya Muhororo muri Serire ya Kigarama, ubu ni mu Karere ka Ruhango, Umurenge wa Byimana, Akagari ka Bukomero, mu Mudugudu wa Muhororo.
cyari ikigo gicungwa n'abafurere b'amariste kugezana n'ubu nibo bakiyobora. Hicwa Abatutsi benshi by'umwihariko abakuye Kabgayi aho bari barahungiye, barimo n'abafurere b'amariste b'Abatutsi babaga mu kigo cy'abafurere mu Byimana, bahungiye Kabgayi ku itariki 24 z'ukwa kane 1994, nyuma yo kwirukanwa mu kigo n'abagenzi babo bakajyanwayo n'uwitwa Uwamungu Jean Bosco warukuriye icyo kigo. Ku itariki 29 z'ukwa kane 1994, babanje kwica umwarimu witwaga Nteziyaremye Migabo Lazaro, bamukura mu kigo bajya kumwicira mu gasantere ka Byimana aho yaratuye. Ku itariki ya 16 z'ukwa gatanu 1994, hishwe gusa barimo Abatutsi bigishaga mu kigo cy'ishuri cya Byimana, barimo Rubahize Tiene wiciwe mu kigo aho yari yihishe, Gasana bari Tazari na Nyirakazungu Goruyoza bari batuye hanze y'ikigo mu nzu y'abafurere, bishwe barashwe n'abasirikare bari mu kigo. Hari Gasana wicanywe n'umwana we w'umuhungu witwaga Niragire Prudence. Muri iki kigo cya Byimana habaga abagore b'abasirikare bari baravuye mu kigo cyagako, bari barahunze Ubugesera imaze gufatwa, bari kumwe n'abasirikare ba XFAR bagiye bakomerekera ku rugamba. Ni bamwe mu bagize uruhare muri ubwo bwicanyi bwo mu Byimana. Ku itariki 24 z'ukwa gatanu 1994, nibwo abasirikare bakuye abafurere bo mu Byimana ikabgayi aho bari barahungiye, barimo Gatari Gaspar wari ushinzwe amasomo mu kigo cya Byimana Prefet des Etudes, nyine nkindi Kaniziusi na Furere Bisengimana Fabiani bari abafurere mariste baza kubicira mu Byimana. Hari abandi bakoreraga ikabgayi barimo Furere Umuyozefiti Munyashongore Martin, akaba yari umukuru w'abafurere b'Abayozefiti mu Rwanda wari ufite icyicaro ikabgayi. Hazanywe kandi Padre Niyonshuti Celestine wigeze gukorera ubutumwa muri Paruwasi Gatolika ya Byimana, n'umubikira witwa Mama Benigne umuryango w'abenebikira wari ushinzwe ikigo cyo guteza imbere imirire myiza cya Diyosezi ya Kabgayi, aba nabo biciwe mu Byimana. Muri rusange ikabgayi hakuwa abafurere, abihaye Imana n'abandi Batutsi bari barahungiye by'umwihariko abari basanzwe bazwi, barimo Karinda Viateur wari umunyamakuru watangaga ikiganiro cy'urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda n'abandi. Mbere yo kubagarura kwicirwa mu Byimana, abafurere bagenzi babo bo mu Byimana babanje kujya babagemurira ibiryo ikabgayi. Ibyo byatumaga bamenya abahahungiye no gukurikirana amakuru yabo kugeza ubwo basabye ko bicirwa mu Byimana. Bamaze kuhabageza bicishijwe imbunda, bakaba barishwe n'abasirikare bari baraje mu kigo cy'abafurere nyuma yo kuraserwa ku rugamba. Muri bo harimo Lieutenant Monique wari umusirikare w'umugore, ndetse n'undi musirikare witwaga Nzayisenga wavukaga mu Byimana. Bamwe mu bandi bagize uruhare mu kubica harimo Nta Mugabo Umwe Emmanuel, Nduwamungu Emmanuel na Kibihira, aba bose bahamije ibyaha bya Jenoside mu nkiko Gacaca. Abandi bari ku isonga mu gutegura ubwo bwicanyi barimo Padiri Mukuru wa Paruwasi Gatolika ya Byimana witwa Ndagizimana Yozefu, wakatiwe igifungo cya burundu n'inkiko zisanzwe, bakaba bafungiye muri gereza ya Nyanza Impanga. Harimo Frere Nkusi François Xavier ukomoka mu Cyanika mu Karere ka Nyamagabe, wabaga mu kigo cy'abafurere mariste mu Byimana, yakatiwe n'urukiko Gacaca rwa Segiteri ya Muhororo imyaka 25, ubafungiye muri gereza ya Nyanza. Undi ni Frere Uwamungu Jean Bosco wabaga mu Byimana, akaba yaraje no kuba padiri nyuma ya Jenoside, ubu atuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yakatiwe adahari igifungo cy'imyaka 30 n'urukiko Gacaca rwa Segiteri ya Muhororo. Hari Rugamba François wari umushoferi mu kigo cyo mu Byimana, yakatiwe igifungo cy'imyaka 30 n'inkiko zisanzwe, akaba afungiye muri gereza ya Nyanza. Hari Ntiyamira Alexi wari perezida wa MDR muri komine Mukingi, akaba yari umwarimu muri groupe scolaire ya Shyogwe, ntabwo yakatiwe, yahungiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Muri icyo gihe radio mpuzamahanga y'Ubufaransa ariyo RFI yakoresheje umunyamakuru wayo wari mu Rwanda Jean Irene akorera mu gice cy'abicanyi, akomeza guhitisha amakuru ashyigikira leta y'abicanyi, aza no guha ijambo ku itariki 15 z'ukwa gatanu 1994 wari umukuru w'interahamwe Robert Kajuga, maze Robert Kajuga ahakana ubwicanyi bwakorwa n'interahamwe n'impuzamugambi, yamamaza ko abica ari inkotanyi n'ibyico byazo, ko impuzamugambi n'interahamwe nta jenoside ziriho zikora, nyamara icyo gihe zari zamaze Abatutsi. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwire icyo gitekerezaho, unagisangiza abandi.